Nitwa Junior da Premier Giti cy'imizi mirefu Magagare, amazina ni menshi ariko abantu bazi Junior Giti. Yanjye nitwa Ngombwa, ndi Shyashya, ndi Miseke igoroye, ndi Kibaruma, mbega ndi na Kampara baranze. Bakiriya banjye bongeye kwirirwa yemwe ego ayayayayaya, mbabwiza ukuri, umunsi gwa none mfite amashimwe menshi mu mutima wanjye. Kwanza kambanze ntere haleluya eshatu. Haleluya, haleluya, haleluya! Munde ko uyu munsi mvuze ku nduru. Filime ngo zari zarabuze ye, ubu zongeye zabonetse ye, ibintu byose ni uburyohe. Tuvange induru n'impundu. Karame ego Magagari Kibamba, wa musaza wihaye nyir'urugo. Reka nanone nongere mbahe akandi kantu karyoshye. Abakunzi ba filimi ubu bafite bugwate buri cyumweru, mbahata ibikoresho kandi bikaze bakamwemeye. Ibyo byose ni Giti k'imizi mirefu Magagari Kibamba. Imana ikomeze ibandebere icyoroshye, ikomeze ibamere ubuzima buzira umuze. Aracyari Magagari Kibamba, papa ba papa Junior da Premier Giti k'imizi mirefu. Karanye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  mzim ayu, aracyari Magagari Kibamba. Aho ego aho. Rero bakunzi ba filime, mumenye ko muri iyi minsi twongeye kubibuka. Aho aracyari Magagari papa ba papa Kibamba. Kwanza ninjye Kamurari, ni nanjye sukari guru muri kano kazi. Uyu munsi mbazaniye seri yaciye ibintu ku isi no mu ijuru. Aracyari Magagari Kibamba, papa ba papa, umusinga OG, inkotanyi cyane, umwe bita indatabigwi, intore idasiganira umurimo. Hagati aho mbifuriza mwese kugira ubuzima buzira umuze. Vugana Imana, komeza undebere abantu banjye icyoroshye. By the way, ndabakunda cyane cyane. Ninjye Kasongo Yuha, ni nanjye admin noteri by the way, utanga ibitamburisho mugasobanuye. Aya basi bimeze bite? Iyo nanone ni rocking ibisanzwe kirabiranya. Bimeze bite? Ninde ukazanye? Buretse uzurebe, buretse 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 urebe witonze. Amazi n'umuriro, amazi n'umuriro, ariko byananiranywe nta cyazimye ikindi. Amazi n'umuriro, urabibona ariko ubundi ibintu byombi bibiri cyarimwe byose, amazi n'umuriro, hasi hejuru. Ukamenya ko agasore tugiye gutangira ari byose, abandi ni ibyombo byose. Hey! Ndi Kamara, ndi Kimomo, ndi Shyashya, ndi Bamenya. Ubundi abantu bajya babwira undi ngo ariko wigize Bamenya, bivuze ngo kubazi ko ataba Bamenya uramwigira, ariko njye ndiwe. Iya wigize na Jyuwa, kuki mwigira ibyo mutari byo? Bimeze bite? Dutangira kakandi, ninde ukazanye, ninde wamenyemo amafaranga kugira ngo filime nk'iyi y'ubwenge bagereho? Ni Kimomo, ni Shyashya, ni Miseke igoroye, mudasobwa wa nta mpaka niwe ukazanye. Ese nkubeshye? Ntabwo nyine ni abana yake. None ni Kimomo, ni Shyashya, ni zahabu, ni korota, ni diyama byose. Ariko uzi ko nta muntu ndabona uza nkanjye, undi muntu ngo uzaza urenze azaza nk'igisambo, muramuzi nakazanye. Nanone ukibona gutyo ukamenya ko mwise mubyivugira. Ngombwa ubundi filime y'umuntu ukeye utunganye ukomoka ku ntumwa nkanjye niyo muba mugomba kurya hisi. Kibaruma nta kwivuna. Kamugi ka Kamugisha niwe uyizanye. Njye ubundi ndi na landlord, ndi na karahabutaka, ndi na karemano, byose ni ibyanjye, ndi byose. Wa wundi uhumura utikora, nsigaye nitwa landlord karahabutaka kizigenza amashyiga atatu. Ntabwo nyiri ishyiga ry'inyuma gusa, ndi byose. Ese njyeho mbabeshye yake ukazanye n'ubu kimomo.